Amasaha urabona ko Kigali ni inzu. Kigali ni inzobe n'izahabu, ariko ikibazo ibirayi Sinzi wenda- ibirayi biragura 500. Sinzi mu ntabwo ugiye niyo, ntabwo numva uburyo ibirayi bigura 500. Ariko reka nkubwize ukuri, ntabwo nabirya. Oya, ikibazo Nabivuyeho. Buriya ikibazo ni ukufata amafaranga 1500 Ukagura ukagura ikiro ikiro cy'ibirayi, kandi ibivuna muheto byemera kuvamo ikiraha. Wari wabibona wabikozemo ikiraha? Fata ikintu kivamo ikiraha ukigura 500 rwose. None ari ikiro kimwe. Noneho abacuruzi nibo basigaye bagenda bagashyiraho bibiri ku munzani ngo biruzuye ibiro 2, nabwo ngo ikiro kiriho ibirayi 2. Nafashe umwanzuro, nabivuyeho. Ikibazo Rwasigaye hera ibirayi by'ibisore nyine. Ikibazo, isukari yageze kuri 2500. Isukari urawimukamo. Ndayibona, nagiye ahubwo kabaye. Karoti ikiro ni 500. Ko wari waramenyereye nabira. Nabivuyeho we, kabaye. Baye, urasigarana ikira. Izina ry'Imana, ndabona. Yego, dusigare ukana ibitoki, burya nta sukari babishyiramo. Yewe. Igitoki baragikanda, umutobe ukaza. Nagiye Ari kumva sawa numva ngo rwose. isukari ni 2500. Nta kibazo. Isukari ni 2500, ndavuga kabaye.